Oh,
ako gutaramane kwiza mana we uratsaga to babwire kumakuru mazuko yezini gice njaye none ga nakumbuye gitaramo cyane numvaga sino urya mama ameza atatu atatu nimeshi cyane nawoze mbwira master wacu nti nasobanukiwe yuko umunota ku wundi umuntu ashobora gupfa gutya narabibonye nabyaye mbazwe nabonye ukuntu umuntu ashobora gupfa mu masegonda none navuze ngo Imana ntize utubaraga njya oya agahinja nakazanye nabwo uzuza gutarama nakazanye reka tuvuge ngo kumvugo nemera kuba inshutiye nahora kanjya kuvumba amashima y'abandi harebera mu madirishya bandi bataha Bye.
turirimba gasubiza musubiza ndimo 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 ndagenda nabonye neza yawe sakuwihuta